alo, alo. Yes, yes, alo. E, muraho, muraho. Yego, yego. Mukomere, mukomere. Gace, gace. E, gace, gace, no gukomera rwose. Turaho, turaho, nibiba byoroshye ariko Uwiteka akubita ku rutare bikoroha. Nibyo byiringira abantu baba bafite naho ubundi abantu bya iyo bibarenze birabarenga ugasanga baritabaza Uwiteka kugira ngo abahumurize. Amakuru yanyu aho ngaho. Amakuru afatika n'adafatika. Iby'iki gihe biba bibuzabuze reka. Biba ari ikibazo kikakaye cyane. Wa muhungu wanyu ubyibushye ariko ujya umubona. Mwaraburanye burundu. Ni burundu. Inje nari nzi ko muhura iyo hose utarasiriza. Na wa wundi w'inzobe. Inzobe na temerazo nyigira sinzi nimba zana mubona ngo mubaze umukuru. Birumvikana, birumvikana. Nagirango wenda wuza amakuru yawe. Rimwe na rimwe ngenda nyamenya ariko ntabwo ari buri kanya buri kanya. Abi karembo bo urabaheruka iburasirazuba. Ariko igihangano cy'ikarembo ko ntigeze nkice ryera kiri hehe? Biheruka cyagiye ntabwo nari nabibona kuri satelite za Ruda. Amakuru ari asanzwe n'adasanzwe. Urumva ni ukubaga ibibyimba ibitagenda mu Rwanda nk'ibisanzwe n'ibidasanzwe mu buryo bukaze cyane rwose. Muri Runda bitanga icyizere cyane kingana na 600%. Bitanga icyizere rwose birawuva. Mube mumenya amakuru rwose. Duhagaze bwuma bumetarike rwose n'abaribwa ribwa iyo bakomazeho rwose tubakize umusonga. Aho kubeshabesha ngo bari ku isonga ngo n'abandi bazabashyira ku isonga kandi babashyira ku musonga. Yego yego. Yego yego msaza. Sawa sawa muntu wanjye. Yego yego.